turaza kureba ni gute sasa noneho ni gute twaciye migozi, ni gute iyo mipaka twayikuraho. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Bakuri bya bindi batubwira ngo uzana mverope ngo mu gituro byo kwihumanura ngo amavuta ibiki byose bya bindi nyine bakubwira byose. Oya, wowe ubwawe, Yesu ashimwe cyane, wowe ubwawe ku giti cyawe ni ugomba kwihumanura, ni ugomba guca iyo mipaka. Biramugenza ngo ni ugomba guca iyo mipaka. Yesu ashimwe cyane. Ni gute iyo mivumo twayirwanya, ni gute iyo mivumo twayivanaho. Ongera umubwire ngo ni wowe. Yesu ashimwe cyane. Icyambere ni iki rero? Icyambere ni ugusenga. Gusenga gute rero? Gusenga mu izina rya Yesu Kristo. Icya kabiri, ugasenga ukurikije uko ijambo ry'Imana rigira gute rivuga. Mu yandi magambo, va kuri amasengesho wasengaga uko wiboneye. Isengesho bizatuma uva muri iyo mivumo na za karande zo mu miryango izagutandukanya. Yesu ashimwe cyane. Ni isengesho ririmo izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Impamvu iryo zina ririmo ni irihe? Kuko Yesu Kristo wenyine niwe wakubohora. Njyewe guhagaze imbere sinakubohora. Niba nazana ya mavuta ngo Imana incingura uburyo nkajya muri Israeli, nkanayazana nabyo guteka umutwe ngo nayagure muri supermarket zina, nkayakura muri Israeli nkuko babivuga, nkaza nkayagusiga, nkayagutotobeka cyangwa nkagucucumurira. Atari Yesu bikoze ntacyo byamara. Yesu ashimwe cyane. Icyo tucyumvikaneho. Nari amafaranga mu bashira, nari amamverope babatuma, nari gaturo byo kwihumanura babwira ngo muzane. Hatari Kristo uzayazana bayarye utaho waje. Yesu ashimwe cyane. Uzayazana bayashyire mu mufuka utaho kwagize gute waje. Yesu Kristo wenyine ni ushobora kukubata. Ni wowe wenyine ushobora kugira gute kukubohora. Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Amen. Reka tujye mu Efeso 6 n'umurongo wa 10. Ibisigaye mukomerere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi. Mwambare intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwande bwa Satani. Kuko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri, ahubwo dukirana n'abatware, n'abafite ubushobozi, n'abategeka isi y'umwijima n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru. Yesu ashimwe cyane. Amen. Haleluya. Amen. Yohana 10:10. Umujura ntazanywa n'ikindi keretse kwiba no kwica no kurimbura, ariko njyeweho nazanywe no kugira ngo zibone ubugingo ndetse ngo zibone bwinshi. Ufunze Bibiliya gatoya. Nababwiye ko ikintu kizatuma twikuraho iyi mivumo ari uko tugira gute dusenga. Tugasenga mu izina rya Yesu Kristo. Icya kabiri, kandi tugasenga tugendeye ku byanditswe. Tugasenga dukurikije ijambo ry'Imana. Aya magambo dusomye ndayasomye kugira ngo umenye neza ko Yesu ashimwe cyane. Uko waba umeze kose,
aho waba uturuka hose, uko waba ukiranuka kose, ibi bintu dusomye bikugeraho. Yesu ashimwe cyane. Satani umugambi we ni ukukwica, ni ukukwiba, ni ukukurimbura. Satani akwica ate? Haleluya. Ukuntu Satani akwica, igihe cyose uzabona ibihe byawe byo gusabana n'Imana byagabanutse cyangwa bitagihari, ibihe byo gusenga, ibihe byo gusoma ijambo ry'Imana, ibihe byo gukunda Imana byagabanutse muri wowe, ujye umenya ko Satani yatangiye kukwica. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Ibyo bihe rero ntibikwangwa n'uko umeze. Haleluya. Ibyo bihe ntibitinya pasiteri, ntibitinya bishop, ntibitinya inde, ntibitinya simbizi. Buri muntu wese bishobora kumugeraho, kuko Satani niko kazi ke. Ari hano ku isi niko kazi ke. Mu Efeso aho twasomye, ijambo ryadusobanuriye neza abo turwana nabo, ngo ni abafite iki? Imbaraga, ni abatware. Yesu ashimwe cyane. Rero umenye ko atari abantu bagize gute boroshe. Ndagira ngo ubanze ubyumve neza. Noneho numara kubisobanukirwa, turaza kugaruka mwereke ko uyu Kristo icyamuzanye yazanywe no kumaraho imirimo yande ya Satani. Mu yandi magambo biri opposite. Icyazanye Kristo ni ukugira ngo amareho icyazanye nde Satani. Mu yandi magambo muri wowe, niyo mpamvu nakubwiye ngo ni wowe uzibatura. Muri wowe harimo imbaraga, muri wowe harimo ubutware, muri wowe harimo ubushobozi. Dutangira inyigisho twatangiye tuvuga ngo abari muri Kristo Yesu. Iyo umuntu ari muri Kristo Yesu, mu yandi magambo iyo uri muri Kristo Yesu, na Kristo aba ari muri wowe. Rero uwo Kristo uri muri wowe afite ubutware. Haleluya. Afite ubushobozi bwo guhangana n'imirimo yande ya Satani. Yesu ashimwe cyane. Rero iyo dusenga, Yesu ashimwe cyane, iyo twatura, iyo tuvuga amagambo, tuba turimo duhereza uruhushya ijuru kugira ngo rimanure bya bindi Imana igira gute iduteganyiriza. Yesu ashimwe cyane. Icyo gisubiremo. Iyo turimo dusenga, iyo turimo twatura, iyo turimo tuvuga, tuba tuvuga ibintu Imana amaze gukora kera. Yesu ashimwe cyane. Niyo barakubwira ngo muri cyo cyo kwibohora, nujya gusenga, usenga ukurikije ijambo ry'Imana rivuga. Reka mbaho urugero. Yesaya 53 harimo ijambo rivuga ngo imibyimba ye yagira gute ntiyadukirishe. Bishatse kuvuga iki rero? Tayari indwara zakiriyeho iki iteka, kubera ko imibyimba ya Kristo yamazeho iki indwara. Tuba turumvikana, ni igikorwa cyamaze gukorwa kera, ariko kugira ngo icyo gikorwa kikugereho kize mu buzima bwawe ni ukuri busenge. Niyo mvuze ngo Mana nkizi indwara, ntabwo abana Imana muri Yesaya 53 haravuga ko imibyimba yawe rero igira gute udukirisha. Bishatse ngo indwara zararangiye, kandi ngewe uri muri nge nanjye ndi muri wowe. Nta ndwara igomba kwegera ubuzima bwanjye. Wandwara Yesu sokuve mu buzima bwawe. Usenze gutya nawe navuze ati Mana nkiza, Mana nkiza, Mana nkiza mu izina rya Yesu. Twasenze kimwe. Haleluya. Amen. Twasenze kimwe. Rero icyo dusabwa ni ugusengera mu ijambo. Haleluya. Amen. Ni ugusengera mu ijambo, ukagira ijambo ugenderaho bitewe na situwasiyo urimo. Mana makazi, Mana makazi, Mana makazi, Mana makazi, ndagakeneye makazi. Ndavuga ati mu izina rya Yesu Kristo, ijambo ryaravuga ngo neza mudakora ntakarye.
ijambo rya kuvuga ngo uzahimigisha imirimo y'amaboko yacu. Mpamagaye umurimo wanjye mu izina rya Yesu. Dusenze kimwe. Cyo ni kwa murimo muracyumva. Haleluya. Amen. Niba iwanyu mu miryango yanyu bose bapfa bataregeje imyaka 50. Ndimo ndasenga cyane cyane iri jambo ndimo dutegereza aho iwacu rwose pe bapfa bakiri bato. Menya mu muryango nta abagabo muri za ntuza zinini umuntu akurikiza ibisekuru akareba rwose pe 60 babagiye 50 bakaba baragiye pe bakaba baragiye. Ariko ndabyara mu izina rya Yesu. Kubera iki? Haleluya. Amen. Kubera ko niba mvuze ni umuntu ari muri Kristo Yesu abari cyaremwe gisha. Mana inyuka gupfa abantu bacu mu muryango wanjye bakiri batoya ndayanze kubera ko ndi muri wowe nawe ukabona muri njyewe. Ngomba gufashaje nkabona abuzukuru banjye, nkabona abuzukuruza, nkashingira abakobwa banjye, nkashingira abahungu banjye mu izina rya Yesu. Uzapfuzara. Yesu ashimwe cyane. Amen. Haleluya. Mwumvishije sengesho ndi kukubwira. Rero ntuzategereza ngo pastor azazana amavuta hari abavanga ngo uramungo ngo giye kugenda ngo banderivure. No, ni wowe ubwawe. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Ibyo bishatse kuvuga iki rero? Niyo misengerere dukwiriye. Umuntu akakubwira ngo ntacyo uzimarira. Nawe wareba koko uri gucuruza agataro, polisi rimwe iri kubitwara, wareba koko ubona ntacyo uzimarira. Aho tuvuga umuntu gushikoje byavuze ari byo. Oya! Umwana w'Imana ufite icyo uzimarira mu izina rya Yesu. Kubera iki Imana igufiteho umugambi. Yeremiya aravuga ngo zibyo ndibwira nzabagirira ni byiza si bibi kugira ngo haleluya mbarememo umutima w'ibizagira gute ibizaza. Ibyo ni byo jambo ry'Imana. Haleluya. Rero dukwiye gusenga gutyo. Subiza amaso inyuma urebe niba iwanyu bose baragiye bishingiye baramaze wowe umwana w'Imana. Haleluya. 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 N'ubwanyu bapfuye nawe utuzigare baramaze wowe umwana w'Imana. Niba hari amashuri bize bapfuye batarangije ugomba kuyarangiza mu izina rya Yesu. Kubera iki? Iyo umuntu ari muri Kristo Yesu. Haleluya. Haleluya. Ibyo mvuga murabyumva. Niba Satani ariko bimeze akaba adasinzira mama nijoro tukaba tuzi ko dufite Kristo muri twebwe. Yesu ashimwe cyane. Tukaba tuzi ko dufite imbaraga ziri muri twebwe kuki tutazikoresha. Dutegereje ko tuzagenda bakaturambugaho ibiganza. Naho babirambika kuri wowe bagashyiraho n'amaguru bakanakwicaraho uzasohoka ubitahana. Yesu ashimwe cyane. Ni wowe ugomba kudizayininga ubuzima bwawe, imitekerereze yawe. Yesu ashimwe cyane. Ugomba kuyihindura ugatekereza nk'umwana w'Imana. Ni iki ijambo ry'Imana rivuga ku buzima bwawe ubundi? Ni iki Imana ikuvugaho? Iyo usoma ijambo ry'Imana rikuvugaho iki wowe? Ese icyo rikuvugaho ni icyo uri kugenderamo cyangwa urimo uragendera ku isi ikuvuga? Isi irakwereka ko ukodesha, isi irakwereka ko kurya biri kuruhanya cyane, isi irakwereka ko uri umushomeri, isi irakwereka ko ubuzima bwahagaze. Ariko se Imana irimo irakwereka iki? Ko iyo wakurikiye kuri umwana wawe iyo irimo iravuga iki? Niba isi ikwereka ko ukodesha, Imana iri kukwereka iki? Haleluya. Amen. Birabwiza ngo urimo urabyumva ariko akubwiye iki? Umbaze ngo wasengaga neza se cyangwa ugiye kuhindura uburyo bwo gusenga? Akubwiye iki? Haleluya. Nitutabyirwa botora biradukurikirana. Biravuga. Niba muravuze ngo jyanya ntibizagende gutya yavuze nyine ijambo ariko nange tuwone ziri bavuga ati rero niyo bavuga ndi muri Kristo Yesu ntacyo ngomba kuba. Yesu ashimwe cyane. Niyo mpamvu batubona tugenda bagahakenya amenyo bakabona turabatambutse bazi ko dupfuye
bakabona turakomeza dutera imbere bazi ko twari. Atari ukubera ko hari ikindi tubarusha, kubera ko turi muri Kristo Yesu. Rero Kristo wenyine niwe bakubohora aho hantu, niwe gukura muri ako kazitiro nta wundi. Biragenda bita kugira ngo ukavemo rero, birasaba kusenga. Wasenga bigahuruhisha ijuru, ibyo usenze bikagera gute bikakumanukira ku buzima bwawe. Nuceceka n'akazi kawe. You need to pray and pray. Mugomba gusenga, ntabwo uzabikwepera, ntabwo uzagera gute uzabikwepera. Nudasenga hari ibizakugeraho, ariko nusenga hari bitazakugeraho mu izina rya Yesu. Hereza uruhushya ijuru kugira ngo rigire icyo bikora. Eliya ageze imbere y'Imana arategeka ko imvura igomba kugira gute guhagarara. Bigenda bite se kugira ngo ihagarare? Haleluya. Yahaye uruhushya ijuru rimanura igisubizo. Ibintu bigira gute biraba. Arongera arasenga, imvura igera gute iraza. Ijambo ritubwira ko kandi hari umuntu natwe. Kuki iyo ndwara yakwizingiraho kandi imibyimba ya Kristo yarayirangije? Bimeze bite? Biragenda bite? Kuki ubwo bukene bwakwizingiraho kandi ijambo ritubwira ngo izahumugisha imirimo y'amaboko yacu? Haleluya. Ijambo ritubwira ngo isi n'ibiyuzuye n'ibyane n'iby'Uwiteka, ifeza n'iza. Haleluya. Rero birakwiriye uhindura uburyo bwo kugira gute bwo gusenga, n'amagambo ava mu kanwa kawe ugire gute uyahindure. Uko isi kubona ntabwo ari ko Imana ikubona. Uko isi kubona si ko ijuru rikubona. Nshuti yanjye, birakwiye gusenga according yuko ijuru rigira gute rikubona. Uzabwirwa n'icyo ko ijuru rikubona nufata umwanya ukaba hehe nibwo uzamenya uwo uriwe. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Ingoma za mbere kandi 10 ntabwo tuhajya. Yesu ashimwe cyane. Cyangwa reka tuhasome. Ingoma za mbere kandi 10. Reka dore kwikiyeni. Yabesi arushaga bene se icyubahiro, kandi nyina yamwise Yabesi uko yavuze ati namubyaranye agahinda. Yabesi atakambira Imana ya Isirayeli ati icyama ukamumugisha rwose, ukagura imbago yanjye, kandi ukuboko kwawe kukabana nanjye, ukandinda ibyago ntibimbabaze. Nuko Imana ntibyagize gute? Ese ko ijambo ry'Imana ritubwiye ngo Yabesi yarushaga bene se iki icyubahiro. Mu yandi magambo, ajya gusengera isengesho nubwo hari ubuzima yagiraga gute yabagamo. Nubwo yarushaga bene se icyubahiro, ntabwo ijambo ritubwira uko bameze. Ushobora kurusha bene so bene wanyu icyubahiro kubera ko ufite igare bo ntaryo bafite. Muri mageze no barusha icyubahiro, siko bimeze. Abarusha icyubahiro. Ariko ijambo ryatubwiye ngo amaze gusobanukirwa neza amateka ye. Haleluya. Amaze kumenya igisobanuro cy'izina rye. Mu yandi magambo, amaze kumenya aho akomoka n'iby'iwabo byose uko bimeze, afata iki? Umwanzuro. Icyo bigusaba ni iki rero? Biragusaba kubanza umenye uwo uriwe, uzenguruke urebe ubuzima bw'iwanyu uko bumeze, mu miryango yanyu bimeze bite. Ibyo byose nubimenya, numara kubisobanukirwa umwuka Imana guhishuriye, uramenya uburyo usenga. Amaze kumenya ko nyina yamubyaranye iki? Agahinda. Aravuga ati nubwo ndi kurusha bene wacu icyubahiro, ariko haraho naragera. Yasabye iki Imana? Yaravuze ngo
icyamukamba umugisha rwose. Kandi ijambo hejuru ryatubwiye ko yarushaga bene si iki icyubahiro. Mu yandi magambo kuri we hari ibyo atabonaga. Aravuga ati rero iri zina naryo hari icyo riri kumbuza. Mu yandi magambo hari ibiri kugukurura bifite ibyo biri kukubuza. Igihe kirageze ngo ubyigobotoremo. Igihe kirageze ngo umenye neza uwo uri we. Igihe kirageze umenye kuri umwana w'Imana. Haleluya. Igihe kirageze umenye ko Kristo ari muri wowe. Nurangiza ugira uburyo usenga ukurikije uwo uri we. Yesu ashimwe cyane. Wisenga nko kwa runaka, senga mu mwana w'iki w'Imana. Yesu ashimwe cyane. Icyo turacyumvikana. Wisenga nko kwa runaka na runaka, senga mu mwana w'Imana. Umenye neza uburenganzira bwawe ku by'Imana. Umenye neza ko iby'Imana itunze bifiteho uburenganzira. Umenye neza ko ibiri mu ijuru bifiteho uburenganzira. Yesu ashimwe cyane. Nurangiza urakora iki? Urasenga ubifata, ntabwo usenga ubisaba. Kicyumvikanye. Urasenga ugira gute? Ubifata, ntabwo usenga ubisaba. Kuko umuntu usaba aba atarasobanukirwa neza uburenganzira afite. Niba ibintu by'iwanyu maze kumenya ko ufiteho uburenganzira, urabisaba cyangwa uragenda ugafata. Uragenda ukagira gute? Ugafata. Rero sobanukirwa neza ko ibiri mu ijuru ufite wiki uburenganzira. Nutangira gusenga, usenga ugira gute? Ufata. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Nurangiza usenga ugire gute? Ufata. Soreze mu cyo kwizera. Shyiraho igice kiri muri Mariko aho ngaho. Mariko 10:24. Abariho dusoreze. Icyambere twamenye ko ari ukwizera no gusenga. Ugasenga mu izina rya Yesu Kristo. Warangiza ugasenga ukurikije ijambo ry'Imana. Ikijambo uri mu murongo w'ijambo ry'Imana. Ukagira umurongo ugenderaho usenga. Icya kabiri ugomba kwizera. Nicyo gitumye mbabwira nti ibyo musaba byose mubishyizeho umutima, mwizere yuko mugeze gute? Ryari Yesu ashimwe cyane. Mwizere ko Mariko 10:24. Nicyo gitumye mbabwira nibyo musaba byose mubishyizeho umutima, mwizere yuko mugize gute? Muzabihabwa. Mugize gute? Mubihabwa. Kandi muzagira gute? Muzabibona. Yesu ashimwe cyane. Muri uku kwezi kwa gatatu ko kubohoka, uko niko ukwiriye gusenga. Kwa kunuzuza imbaraga zigusunika gusenga. Umenye uburyo usenga. Udasenga ntutazi ubwenge. Udasenga usubiramo amagambo. Aho gusenga ufite icyo ushingiyeho. Ufite ijambo ry'Imana uri kugenderaho. Kubera ko ibintu byose byararangiye. Kristo yarabirangije. Yesu ashimwe cyane. Icyacu ni ugusenga. Tukavuga, tugahereza ijuru uruhushya, rukaririzinga, rukamanura ibyacu. Bihariya igikenewe ni ukuvuga. Nimubwira ngo urapfesha bati ndapfuye koko n'ubundi naburaye nagize gute? No! Ijambo ry'Imana rivuga ngo iki? Yesu ashimwe cyane. Rero tugira ubundi buryo tugira gute? Dusenga bo muri uku kwezi. Kandi umenye neza uri we. Umenye neza aho uri gukubite. Baravuze ngo gukubita ipfuse gusengira gute? Mushe. Hari ikintu ugomba kumenya, ugomba gukubita nawe kandi mushe. Niba ari ubukene bwabaye kandi mu muryango ugomba gukubita ntugushe. Yesu ashimwe cyane. Niba ari ukwishyingira mu miryango yanyu ugomba gukubita ntugire gute? Ntuhushe. Niba ari byo gupfa bakiri kare ugomba gukubita ntugire gute? Ntuhushe. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Yakobo agiye kwambuka ngo asubire iwabo. Byagenze bite? Yaraye ijoro ryose agira gute? Akirana na marayika abwira ati uko bigenda kose singure kutarabindura. Nibyo koko wamaye amashyo, wamaye abagore, wamaye abana, ubutunzi ni bwinshi, ariko nambuka iki kintu cyitwa uburiganya
cyakomeza kungendaho. Haleluya! Arasenga, arakirana na marayika, arambwira ati sinkurekura udahinduye izina. Marayika abona byakomeye, abona nta kujenjeka kurimo, arangije arambwira ati uhereye uyu munsi ntukiri Yakobo uhindutse nde? Haleluya! Imana igira ibyo ihindura. Wijenjeka n'ubwo bushomeri, wijenjeka n'ubwo bukene, wijenjeka n'iyo ndwara, wijenjeka n'ubwo buzima, ibyo urabona byangirika urawugeretse akaguru ku kandi. Ni igihe cyo gusenga. This is a time to pray. Tugomba gusenga tukamanuza ibyacu. Yesu ashimwe cyane. Ntabwo ari igihe cyo gusinzira, ntabwo ari igihe cyo kurangara, ntabwo ari igihe cy'ubunebwe, ni igihe cyo gushaka mu maso y'Imana. Tugasenga mu izina rya Yesu Kristo, twareza tugasengera mu ijambo ry'Imana, twareza tukagira kwizera, tukamenya ko ibyo dusabye tubibona ku kandi. Yesu ashimwe cyane. Ntabwo uzabibona ejo, wabibonye already wasenze byaje. Naho byatinda kuza ariko bizagira gute? Bizaza ariko byaje. Bikomeza kubisubiramo cyane, izere ko byaje ubundi ugeye. Imana n'ifite amakuru izabinyuzamo bigira gute? Bikugeraho. Ntabwo uzayitegeka ngo unyura aha ngaha. Ishobora guca Icyangugu kugira ngo usange Kigali gakuta Icyangugu. Idahisiza directiva ivara Nyarugenge za Kabeza. Ikabanza guca Icyangugu, ariko amaherezo ikazagera gute? Ikaza kugeraho Kabeza. Yesu ashimwe cyane. Tugiye gusenga Imana. Zamuka imbere y'Imana, yombi yari yazamure cyane. Haleluya. Zamuka imbere y'Imana cyane, yazamure cyane. Thank you.